mu kwezi kwa 10 perezida Tshisekedi yatangiye kugenda azenguruka mu bice bitandukanye by'igihugu abasobanura umugambi wo guhindura itegeko nshinga bizoroha na kintu cyane na muri Afrika. First of all, Tshisekedi ni iki? Tshisekedi ni umuntu ukomeye, ntabwo abantu babyumva, ni kandida w'abakomeye bo mu isi. Ntabwo ubundi besije hari umuntu wajya kumuhohotera gusa kumufata gusa ngo nuko yagiye hanze. Kuba rero harabaye hiriya muvu yo kumufata aho yarari. Ni intezego z'ubutasi zari zabonye ukuri. Genewe ko ari ukuri kwari kwagaragaye. Kuko hari amateka agaragara yuko yigeze no gukora ikintu nk'icyo. Andetse ashyira abasirikare muri Congo. Ashagwira ngo akore ibintu byo bayakoresha intwaro mu guhirika ubutegetsi buriho. Besigye wabaye muganga wa Museveni. Igihe kitari gito niwe muntu wari ugeze ku rwego rwo gushaka kumwica. Iyo bakeneye kumwica n'abarabikoze icyo gihe. Uyu munsi mu Rwanda hari imbuga za internet 20 zisurwa cyane kurusha izindi. Urwo rwawe cyangwa se urw'ikigo cyawe nta rurimo ndetse nta nubwo rukubyarira umusaruro kubera kutazi Afri Innovators. Kompanyi ya mbere y'ikoranabuhanga y'impuguke zitanga serivisi zose z'ikoranabuhanga nko kubaka imbuga za internet, kuzicunga no kuzibyaza amafaranga. Aba ni ubitabaza. Usibye kukubakira urubuga rwa internet rwiza, hari n'ibindi bintu bitanu bazakorera website yawe ihita itangira kubyara umusaruro. Urubuga rwawe bazarukorera ibyitwa search engine optimization cyangwa se SEO. Uku ni ugukora ku buryo website yawe izajya igaragara byoroshye kuri Google, Microsoft, Bing n'izindi mbuga shakiro. Niba ari urubuga rw'ubucuruzi, ibicuruzwa byawe bizahita bigera kuri benshi. Bazakubakira uburyo bwo kwamamaza website yawe ku mbuga nkoranyambaga kandi bagukorera ibyitwa pay per click. Ibi ni ukwishyura udufaranga duke cyane maze imbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, LinkedIn cyangwa se Google bakakwamamariza. Banagukorera email marketing, aribyo byo kugira liste nini ya email woherereza abantu ubabwira ibyo ukora. Ibi nibyo Afri Innovators bazubereyemo. Niba ufite urubuga rwa internet rwaba rukorerwaho ubucuruzi, urw'ikigo kitari icya leta, urwamamazwaho service nk'ubukerarugendo, urutangirwaho amasomo n'ibindi, inzira yonyine yo kurumenyekanisha no kurubyaza umusaruro ni Afri Innovators Limited. Bahamagare cyangwa bandikire kuri WhatsApp kuri 0785 73 78 cyangwa bandikire email kuri info@afriinnovators.com cyangwa usura urubuga rwabo rwa internet www.afriinnovators.com. Ushobora no kubasura aho bakorera mu mujyi wa Kigali muri Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket. Tugiye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye kuri Premium Media Rwanda. Reka twizere ko muri amahoro abari mu Rwanda no hakurya y'inkiko z'u Rwanda, tubifurize gukomeza kumererwa neza. Atameze neza namwe turabihanganisha. Pastor, muri amahoro. Ndamahoro dashima Imana, niriye ko nawe muri amahoro. Yeah, turi kumwe na Pastor Peter Musisi. Nkuko mubibona tugiye kuganira. Pastor, reka duhere muri Uganda. Umvise ko umunyapolitike Dr. Kizza Besigye yatawe muri yombi mu minsi ishize, bivugwa ko yari mu mugambi wo gushaka kwica Perezida Museveni. Ari amakuru wayakiriye ute? Icyambere na mbere yuko mvuga yuko nayakiriye n'ibindi byose, aricyo gihe mbona nsanzwe nzi kuri politiki system yahari. Ntabwo ubundi Besigye hari umuntu wajya kumuhohotera gusa kumufata gusa ngo nuko yagiye hanze, hatari ikintu kigaragara cy'imbaraga. Kuko n'ubundi afite aho aba, harazwi, aridegembya, asanzwe akora ibyo kwigaragambya, asanzwe avuga, asanzwe ajya mu bintu, nta gitangaza, nta mpamvu yo kujya kumufata. Rero kuba rero harabaye hiriya muvu yo kumufata aho yarari, ni intezego z'ubutasi zari zabonye ukuri. Genewe ko ari ukuri kwari kwagaragaye. Kuko hari amateka agaragara yuko yigeze no gukora ikintu nk'icyo. Andetse ashyira abasirikare muri Congo mu mwaka ntibuka, ni programu numvise nimugoroba, ariko nkaba nafite ibintu narabyumvise ariko bakabigira ubwiru, ntibabivuge neza ngo babisobanure. Kuko kubigira ubwiru nabyo ni byiza, bishobora gutuma, kuko umuntu yubavuze ngo yakoze ibyo yakoze wari umwambambaza. So rero ariko abantu ngo bafashwe na niko numva ibashyikiriza Uganda mu myaka za 1990. Ikindi cya kabiri, ubwo yaragiye muri Afurika y'Epfo, yaragiye yarahungiyeyo,
yigeze kujya muri Afrika y'epfo kugira yamara igihe kirekire. Yigeze ubwe amajwi ye ashyirwa ahagaragara, yaravuganaga n'abantu mu gihugu cya Belarus, avuga uburyo bamubonera intwaro, ashawira ngo akore ibintu byo bayakoresha intwaro mu guhirika ubutegetsi buriho. Icyo gihe nabwo yarafashwe, bagira batya barabicayura, kuko mu by'ukuri tuvugishije ukuri akomoka mu bwoko bukomeye bwo kwa Museveni, aho ni bakunda ni bamwe ni nk'abavandimwe, sibyo ko hariho itandukano ridakomeye cyane, ariko bose ni abantu b'abahororo. Ariko bamwe bari kuri ruhande rwa Kigezi, abandi bari kuri ruhande rwa Nkore, muri iyo mvuga harababyumva, ariko niko bimeze. Ni ukuvuga rero ni bamwe rero, ubwo ari bamwe ntibari bakwira uko banagira, ariko umwe ariyemera n'undi akiyemera. Ikindi buriya yarongoye umugore uva mu miryango imwe, mu miryango ikomeye y'Abahima witwa bo kwa Byanyima, bakomeye no muri Kiliziya ya Gatulika. Nibwira yuko umugore barakomeye no muri iyo miryango mpuzamahanga iyobora isi. Rero nacyo bashobora kuba bagifiteho imbaraga begamiyeho. Umuhungu akaba ari n'umwe mu bantu bakomeye cyane mu butinganyi. So ubwo rero urumva abantu bameze batyo bari ishyano. So rero nkaba ntekereza mu cyari kibazo cyane nkagisubiza, mvuga ntyo yuko ariko bimeze. Ariko ikibazo cyabo ni icyo kuvuga yuko ikibazo cyari cyavuga ngo ese nibyo, yavuga navuga ngo nibyo, kuko nta mpamvu cya mbere bese igihe yavuye muri politiki. Ibyo ntabwo wari ubizi. Ishyaka rye ryacitse mu bice bitatu. FDC yabanje gutandukana n'uwitwaga Mugisha Muntu, bavuga yuko ari umwuzukuruza w'umwami Rwabugiri w'u Rwanda. Icyo ni cyo ubwacyo cyagaragaje weakness muri politiki ye, uburyo bw'imiyoborere, organizing, ntabwo afite organization capabilities zo guhuza abantu abamuyoboka kugira ngo bashyire ahantu hamwe. So afite ibintu bya ambitions, kandi ibyo ngibyo ashaka kubikora atyo agiye kurangiza yanga yuko Mugisha Muntu yiyamamaza, ahubwo azana undi witwa Patrick w'umuntuza, izina rye rinyibagiyemo gatoya, ariko yitwa Patrick Okabuhaye, ibintu nk'ibyo. Uwo nguwo amushyiraho, amaze kumushyiraho aba ari we akora uko ashoboye kugira ngo abari butsinde amatora abe nawe wiyamamaza. Uwo rero Patrick yaje kunanirwa, akomoka mu bwoko bw'Abateso, ni abantu n'ubundi batari popular cyane muri politiki za Uganda, ntabwo yagira impact kuri politiki, asa nk'ishyaka ryisha rireba. Yagushyiraho Mugisha Muntu wakabaye akomeye mu gisirikare cy'igihugu no mu bantu bakomoka kuko nawe ni mu bwoko bw'Abanyankore, nubwo bavuga yuko ari mwene umwuzukuru za Rwabugiri, ariko hariya niho niho iwabo, niho n'abantu be ba nyina bakomoka muri buriya bwoko. So noneho arangije ndavuga besige ishyaka rya ryicatyo, none ubu ngubu iryo shyaka yishatyo wa wundi witwa Patrick na Patrick izina rye rindi rirangi bagiye, ariko ni nka Oboyi cyangwa Okabuhaye, ibintu nk'ibyo ndaza kuryibuka. Uwo nguwo nawe agira ate, yifatanya n'undi witwa Paul Mwiru ukomoka abantu witwa Basoga n'abandi, nabo bigira bate ryashaka mu ryo baricamo kabiri, bariciyemo kabiri. Agatsiko kamwe hagizwe n'Abagande cyane cyane bayobowe n'uwitwa meya w'umujyi wa Kampala witwa Elias Lukwago, bari basigaye na Besigye. Ubu ngubu basigaye bita ngo ni FDC Katonga, ba bandi biyita bo kuri uwo ngo witwa Patrick Umuteso, bo basigaye bita ngo ni FDC Najya Nankumbi. Iryo zina rya FDC niho bararirwaniraho, biza kuba ikibazo. None ubu ngubu ba bandi bo kwa Besigye bahinduye izina, ubu ngubu bitwa PFF, the Patriotic Freedom Front, ibintu nk'ibyo.
iryo rindi shaka barimo bakoze noneho rero iyo PFF ba uno ntano ko bari bana no kwemera kuyandika ubwo rero bagashaka kugira ngo ubwo FDC ubwo ikabirarangiye bese nta kibarizwamo mu byukuri politika ari ntabwo ari powerful ntabwo kiri ari umuntu ugukomeye mu bya politike ukwera ibyo ntagiye amanyanga akora none ubwo cyane ukora cyubwiyahuzi nibwire ko cyo kibazo yakoze leta kugira ngo kurikire ko ntabwo yari gikomeye mu buryo yahunga abanye igihugu igende mbere ko ibyo bintu bishobora kuba rukuri Besi igihe wabaye muganga wa Museveni igihe kitari gito niwe muntu wari ugeze ku rwego rwo gushaka kumwica iyo bakeneye kumwica ntabarabikoze icyo gihe tugiye ntabwo byari ngombwa icyo gihe bari bahuriye hamwe ko we ubwe nawe yarahigwaga adafite ikibazo cyo guhigwa icyo gihe ntabwo yashoboraga kugira ikindi akora yarahigwaga yagiye yabaye n'umuganga Nairobi aracika bashaka kumwica ajya Nairobi Nairobi avayo yifatanya n'abandi mu ishyamba kugira ngo barwanye ubutegetsi bwariho ya pastor reka dukomereze gato ku gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urumva ko muri iyi minsi hari inkundura yo guhindura itegeko nshinga kuva mu kwezi kwa cumi perezida Tshisekedi yatangiye kugenda azenguruka mu bice bitandukanye by'igihugu asobanura umugambi wo guhindura itegeko nshinga bizoroha nta kintu cyane na muri Afurika first of all Tshisekedi ni iki Tshisekedi ni umuntu ukomeye ntabwo abantu babyumva ni kandida w'abakomeye bo mu isi ukuntu yaje kuba perezida si ubwabyo ntibyari igitangaza yaje kuba perezida binyuze ntabwo ari ku rwego rwa Bafayuru ntabwo ari ku rwego rwa Kabila ariko yaje kuba perezida kandi mu buryo buri strategika arakomeye ni cyambere akomoka mu bwoko bw'abaruba mu bwoko bukomeye cyane abantu bo mu bajyepfo nk'abari abo muri Katanga n'abakasayi n'abaki bashobora kumwumva si byo ko abaruba bo muri Kasayi n'abo muri Katanga biratandukanye abo muri Katanga nibo babandi bashaka kwiyomora kuri Kongo ariko ashobora kubagiramo influence mu buryo bwe kandi kuko akorera inyungu za ari mu nyungu za bariya abategeka isi ko nibo bamuzanye ntabwo Tshisekedi ari umuntu woroheje ni umuntu ni agent kandi ibyo ntabwo ari Tshisekedi wenyine abayobozi b'ibihugu byinshi ku isi akenshi usanga nigeze kuvuga cyegeranyo nakweretse yuko amatora yo ku isi yose bagiramo influence from Nigeria to India hose kuva muri haba mu Nigeria kugera muri za India kugera he ku isi bifluence ngo bashabire ngo bajye kungo ntabwo upfa kuza gusangura juri magize ngo urajya hari ninde se wakwemerera kuko ntabwo bashaka ko wa mugambi wabo wo guhindura isi itongo rigaba ikintu kimwe yuko ukomwa mu nkokora niyo mpamvu badashaka abantu bashaka kuvuga cyangwa gukora ibintu bibangamiye inyungu zabo na Museveni yuko agiye umunyabwenge gusa akabakina ntiyakaba yakiriho bamwanze kuva kera ubundi mumushaka ariko mbere bari bamukunze yaje ashyigikira ibintu bya foreign investment yitandukanya n'abarusiya b'icyo gihe ko icyo gihe politike za Afurika n'izisi yose zari shingiye ku kuva ngo nabo utari udahakwa ku barusiya ugomba guhakwa ku banyamerika Museveni umuntu wabanje kugaragaza ko ibyo bintu adafite ahabogamiye ahubwo inyungu zari ari Uganda cyakora ibindi byo bashatse ibintu bya international monetary fund byo kuruha igihugu yarabikoze barabikunda babonye ko niba muha amafaranga aza kuza igihugu kikamererwa neza barangije amafaranga barayamwima bari bamusezeranyije ahubwo bamushoza intambara mu gihugu yavuye muri Sudani yabari baratsinzwe mu ntambara ayirwana imyaka 20 naho ngo ntabwo yakabaye ariho ni intwari ariko abandi nawe kandi baramufite nawe niyo mpamvu bari baritwaza ngo ubutinganyi ngo ibiki natwe hano umuntu no muri kano karere nta muntu babashaka nta mahoro babashaka Pastor azari hindura itegeko mu buryo bumworoheye itegeko nshinga nari hindura ko arimo avuga ko ingingo azaba ahinduye ntaho zihuriye n'ibyamanda arashaka kurihindura se aravuga ko ryanditswe n'abanyamahanga akavuga ko ritagendanye na Kongo n'imitegekere yayo ibintu nk'ibi ariko it's within the framework of the constitution itegeko nshinga riremera yuko bashobora guhindura itegeko nshinga se ni bibiliya bararihindura ibyo avuga nibyo bibiliya se ni mwayihindaguye
tukajuza rurwegeje bibiri ijambo rya bibiri ibiki bibiri ariko oke barayihindagura ariko okay ibyo katubaye tureke uzarisha shaka kuvuga no kuvuga ngo bariya we afite uburenganzira buhindura itegeko shinga ntabwo ari bwo bwa mbere itegeko shinga ntabwo bavuga ngo kurihindura ni icyaha ikibi ni ukuri kuraho ariko bashobora kurihindura bakurikije inyungu za rubanda wera inyungu za rubanda ngo twavuga ngo ese ibyo bijyanye n'inyungu za rubanda shoko utegeye inyungu za rubanda bijyanye n'inyungu zi ariko afite ubushobozi bwo kubidefanda cyane cyane ko amaze gutesha agaciro ibyariho by'ababirigi bakoze yuko bitajyanye n'itegeko shinga harimo byinshi byo guhinduramo ariko bidashobora muri gushindura byo byinshi ashobora gushaka gushyiramo iby'inyungu zi kare inyungu zashaka guhindura ntabwo ari we wenyine afite aba muri inyuma bashaka kugira ngo abihindure kugira ngo aba asavinga interests za system. Aba batavuga rumwe n'ubutegetsi bwese ko mbona bahagurutse barimo ba Moise Katumbi ba Martin Fayulu na Cardinal Frodera Mbongo nawe nabonye abyamagana bashobora kubyamagana ariko bashobora kubitsinda se afite state power state machinery afite amafaranga afite ibiki ntabwo byamunanira gukora sivuze ngo ni ngo agomba kubatsinda nk'itegeko ariko ugenda abona yuko abazamurwanya ngo bamutsinde bizafata task ikomeye bizabagora shyiri cya kabiri igisubizo kibazo cyawe ese akwiriye kubikora yes ashobora kubikora kuko constitution ashobora kuba ubona ibidakwiriye nawe niba ari constitution yashyizweho n'ababirigi nk'uko abyita harimo bishobora kuba bishukiriye kujyana n'igihe dynamics of the day ibijyanye n'ibyo tugomba kuba dukeneye muri Congo arabikora mu nyungu za Kongo cyangwa arabikora nyine muri izo nyungu zabo bantu ndagira ngumve yuko nta nyungu z'igihugu zibaho iyo niyo wabivuga ya byambugora kugira ngo azabikore kuko inyungu z'igihugu wowe ushaka kugira ngo ugire inyungu z'igihugu buri gihe ubara nawe ubwaho ba mu ntambara ku Rwanda za nyungu ni ntambara niyo mpamvu bashobora kugukorera coup d'etat bashobora kukwamagana bashobora gushyira mu itangazamakuru bakagenda bagutuka bakwangiriza amazina hirya no hino bihugu byinshi birahari ba perezida bagenda bamaganwa bagirirwa nabi bashyirwaho amagambo mabi babeshyerwa cyangwa se banavugwa n'ukuri ko nibyo bidashoboka ariko reba ari mu rwego rwo kubarwanya so rero nta icyo cyuka tubaye tugikuremo ntabwo nta kintu gikorwa mu nyungu z'igihugu none se ndushaka iyo ashatse inyungu z'igihugu niriya ntambara yo burasirazuba bwa Kongo ntabwo yakabaye hari ko nta mpamvu abafaransa bigeze kwanga kurwanira muri Paris bato umujyi wacu udasenyuka abadage babateye bazudringa bavuvamo umujyi wabo ni treasure yabo noneho igihugu cyawe kirasenyuka aho se ntambara ntiwayihorera ukavuga uti no katurebe ariko tugira amahoro ariko kuhora urwana wiguriza amafaranga ukora ibi njye nibwira yuko biriya ntambara yantuza none se kuvuga FDLR ifite mu izihe nyungu none se emu ventura kwirwanya n'abavunishikiwe n'u Rwanda ntibyoroshye kuba ya nakwemerera noneho nawe akavuga ati ndanje condition turemeranya ariko niba elements interests z'u Rwanda zirimo nazo zigomba kuvamo niba zingu zirahari koko ariko ndavuje ngo FDLR kuyishyira mu gisirikare guhamagara abantu ba mayimayo kubaha intwaro n'imyitozo utazashobora kongera kuba demobilizinga ku buryo bworoshye bane ibintu bikomeye cyane nta nubwo ikibazo cyane kuri we icyago afite sina FDLR ahubwo afite n'abari abantu ashora mu myitozo ya gisirikare bakabaho muri buriya buryo bari bamenyereye gufata imbunda kugira ngo bambure abaturage noneho kuzavuga umunsi umwe ngo intambara yarangiye basubire mu byaro bahige ntabwo bishobora gukunda nacyo ni ikindi cyago kiba cyarabaye mu gihugu. Pastor, reka tunyarukire gato muri Ukraine no mu Burusiya. Ubufaransa n'Ubwongereza biravuga ko bigiye kohereza abasirikare muri Ukraine. Uratekereza iki kuri ibyo bintu? Nibyo nkubwira yuko iriya ntambara yateguwe nawe mu kiganiro kimwe byo twagize harimo kuvuga yuko iriya ntambara Putin yakaba yarayirangije ntabwo byakabaye bitinda gutegereza biriya byo Joe Biden yakoze. Ikindi cya kabiri ntabwo byakabaye bitegereza kuzaza kwa Donald Trump buriya icyo bashaka gukora ni ukuvuga ngo bariya abafaransa niba koko babyemeje baza kubikora atari rumazi
cyangwa itangaza makuru ribeshya kuko rede hari aba experts babarahari on the ground noneho bagashaka gushyiramo no combat igise abasirikare bajya kurwana noneho barwana ku buryo bugaragara icyo ni ikintu gikomeye cyane ukuvuga ngo nkuko bakoze Libya bakayisenya kandi ubundi utani yashyiriho kugira ngo birinde ntabwo ari gutera ibindi bihugu byaba ibikomeye nk'uRusiya cyangwa ibihugu bikennye nka cyangwa by'intege nke nk'uko Libya yari imeze ariko nabagiye kurwana hariya bagiye kurwanira iki cyane no kugira ngo hariya buriya bwabyo ni buriya they are part of NATO uvuga ngo bo bashobora kugenda bajya hariya bagamije kugira ngo yantambara escalate Amerika bizabe ngombwa y'ukoroni nabyo nibyo Trump avamo avuga ngira kwe ko ari ibinyoma ibizatuma ajya mu ntambara birahari nibyo birimo kuko iriya mizinga bakoresheje iriya hypersonic ya Oreshnik bashobora kwirasa no mu Bwongereza baharasa ahantu hose mu Burayi bashatse bahagaze wawe Moscow baharasa ikindi cya kabiri iriya mizinga bashobora kwirashisha muri Alaska muri Amerika ndetse no muri Canada n'ahandi harenze bifashishije iki kiriya gice cya Siberia cyabo the Siberian region kiragenda kikagira iyo gihugu Rusiya ni igihugu kinini cyane bashobora gukoresha iyo territory rero kurunkinga as a launching pad aho guhera bohereza imizinga yabo mu bice bya Amerika cyane cyane muri Alaska no mu bice bya Canada so ahantu hose ku isi ro baharasa ngo rero ngiye nkavuga ngo ni mu buryo bwo kugira ngo ya ntambara ye guhosha ahubwo ikomeze kandi kitonderwa nkunda kuvuga ibyo bintu babiziranye ese urabona Putin ashobora kurasa abantu ari kuvuga mu Bwongereza na za Alaska aho hose uri kuvuga ntabwo byaba nonaha ariko kuba provoked yabikora kandi akabikora abiziranye ho n'abongereza ubwabo rega bya ni ibintu bashobora kumvikana ko tunurasa nturase ahantu hari sensitive akarasa ahantu muri ubwo buryo ari kugira ngo ya ntambara ikomeze itere imbere baba baziranye iyo gahunda baziranye wabonye ko hagati ya Israel na Hezbollah bemeranyije kugahenge yes nabibonye gafite cyo kavuze cyane agwenye ntacyo kavuze mbere yuko iyo bigana na programu igaragaza intuzi igaragaza yuko hari icyo bizageraho kuko nubundi bari bafite amahame bagenderaho bamwe bafite amahame yabo ni bafite amahame yabo Hezbollah ni igisirikare cyashyizwe muri Liban kugira ngo kitegurize kurwanya na Israel ntabwo rero bashyizwe hose cyashyiriho kiriya gisirikare cyashyiriho Israel kuyiharasinga no kwirwanya ubwo rero cyafite gahunda yo kugira ngo tuyo kurwanya ahubwo nakeka yuko ari ibibazo by'abaturage bakomeze kurira n'ababoroga n'abahunga aribo bashaka kugira ngo bavaze bajijishe hanyuma bakomeze ya ntambara ikomeze ariko ntabwo yarangira ntabwo byapfa kurangira ntabwo iyo gahunda ihari ese pastor ubonute uyu mugambi wa Trump wo kuvuga ngo zashyira ku iherezo intambara y'Urusiya na Ukraine kuko mu minsi ishize numvaga yatumye Olaf Scholz kuvugana na Zelensky na Putin. Yes, ashobora kugenda akavugana nabo conditions zibamuha ababwira siki. Ibyo bavuga mu ibanga surabizi. Bariya abantu akubwiye uko mugambi wabo ari ugusoza ibyo Satani ashaka ku isi. Bariya abayoborisi. Ni abagaragu baba batuma. Urewe ntacyo yajya kuvuga gikomeye cyane. Ntiriwe mvuga ngo yabavuze iki, uko byaba biri positive kose. Ntabwo biriya bijyanye na gahunda bafite na gahunda ya bariya bita deep state ntabwo ariyo bahuriyeho ntabwo ibyo biri mu nyungu zabo ntabwo ibyo byo kugira ngo amahoro abe ku isi no ni ikibazo gikomeye cy'urwango ruhari emiri cyo cy'ubwicanyi ndeye nkubwire ko ari Zelensky ashobora kuba afite uko aganira na Putin mu ibanga Putin afite uko avugana na ba Joe Biden n'abo Bwongereza n'abo Fransa bariya babakuru bose bafite uko bahura uko bavugana kandi n'uko basangira kuri telefoni baravuga bakayaga neza bavuga n'abarundi bakajya mu biparo ntabwo ari byo biriya by'intambara ibera ku isi babiziranyeho ntumbwire ngo kandi bahindura icyatangiwe ngiye ngo yuko hariho igice bitagenda 21 intambara ya gahunda y'ikinyejana cya 2021 ibirimo bigomba gusohozwa ntabwo ari ibintu umuntu yakwirengagiza ngo babe bambahora no
Ya pastor reka dusoreza aho urakoze cyane turagushimiye. Ya murakoze imana ibahumurije. Murakoze namwe bari badukurikiye. Ikoranabuhanga rimaze gutera imbere ku buryo umunsi tuzaba dufite imodoka ziguruka nabwo hazaba hari abantu bazi kuzikanika. Hazaba hari ibigo nka Korea Automobile Training Center, ikigo cyigisha technique cyabiherewe uburenganzira na Rwanda TVET Board, ikigo gitanga ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga kandi mu gihe gito. Twigisha umuntu birebana na technique y'ibinyabiziga bigezweho kuva ku bumenyi bwo hasi kugera abaye mu engineer. Ikigo cyashyizeho uburyo bwo gutanga ubumenyi n'ubunararibonye ku binyabiziga bigezweho. Abize gukanika mu bihe byo hambere bari mu bahawe ikaze mu kwihugura ku binyabiziga bigezweho. Abarimo kwiga ubu nabo nuko. Nimuze mwihugure mugendane n'umuvuduko ikoranabuhanga muri uru rwego rigezeho. Abize muri Korea Automobile Training Center bose uko bakabaye icyo bahuriyeho ntabwo ari ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru gusa, ahubwo banahuriye ku kuba basigaye bikorera, nibo batanga akazi kubiza ahandi. Abatunze imodoka nimutugane tubahugure ku mikorere n'imikoreshereze yazo mu gihe kitarenze isaha imwe, ubumenye byinshi ku kinyabiziga utunze. Abifuza kugura imodoka cyane cyane zifite ikoranabuhanga rigezweho, nimutugane tubagire inama y'imodoka mwagura. Niba ugiye kugura imodoka yakoze inaha, nayo yituzanire tuyigusuzumire tukubwire ubuzima bwayo, tunakugira inama mbere yo kwishyura. Abaguze imodoka zigezweho nimutugane tubafashe kuzitaho no kuzibungabunga kubera ko imodoka ni imashini yakozwe ngo izamare igihe. Korea Automobile Training Center, itegura ikinyabiziga cyawe kikaramba kikamara imyaka cyagenewe kumara kubera ko dukoresha imiti yabugenewe mu gukora maintenance y'imodoka yawe. Iyo uzanye imodoka yawe ifite ibibazo uyisubira nayo yabaye nshya igasubirana agaciro ku isoko. Dukorera igikondo kuri Merezi ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 786 20 64.